Kwa
tuza amatishati y'abahungu abatipe kabisa bazi kwambara amatishati meza tuba tuyafite uyakeneye wadusanga kwa chief kuri stage ahantu hari agasoko kamazu dukorera ku muryango w'135 utwifuza rero watugana tukakwambika amatishati ikindi dukora na makeup ku bakobwa bafite ibirori abafite amakwe tubakorera makeup nziza kandi igezweho so turabararitse mwese muzagenderere ibikorwa byacu muze muduteze imbere murakoze cyane tunashimira 5 star yemeye kuza kureba ibikorwa byacu kugira ngo banabitwamamarize muyibone kandi turarushaho kubashishikariza gukurikirana ibiganiro bya 5 star murakoze cyane okay amazina nitwa Mutesi Alice nanye mbanje kubasuhuza ndabakunda cyane kuko mugenzi wanjye yabivuze dukora decoration baby shower blood shower and dessert dukora makeup dufite n'iduka ry'imyenda amatisheti meza agezweho yose mwayadusangaho dukorera umoja kwa tubashije byinshi byiza murakoze ikindi ndashimira 5 star yabashije kutugeraho ndabashishikariza gukurikirana ibiganiro byawe bagira ibiganiro byiza ubwiza bwawe buriyongera uhora uri mushya mu maso yanjye